Ubwoko bw'Imana twahawe umugisha, niba dufite amaso yo kubibona. Imana yaduhaye ubutumwa buheruka, ntaho buriye n'iby'isi bishira. Abagorozi mwese nimuvuze impundu. Abanyafurika tuzikirize yuko Imana iduhaye ubu butumwa ngo tubushyikirize amahanga yose. Abagorozi mwese nimuvuze impundu. Abanyafurika tuzikirize yuko Imana iduhaye ubu butumwa ngo tubushyikirize amahanga yose. Ubutumwa dutwaye bagorozi nitubujyane mu isi mu mahanga yose, iyo mu turere naho buhavugwe, iyo mu midugudu naho buhavugwe. Niturebe imirenge butarageramo, nabo tubashyire iyo nkuru nziza. Ubutumwa dutwaye yemwe bagorozi nitubujyane mu isi mu mahanga yose, iyo mu turere naho buhavugwe, iyo mu midugudu naho buhavugwe. Niturebe imirenge butarageramo, nabo tubashyire iyo nkuru nziza. Abagorozi mwese nimuvuze impundu. Abanyafurika tuzikirize yuko Imana iduhaye ubu butumwa ngo tubushyikirize amahanga yose. Abagorozi mwese nimuvuze impundu. Abanyafurika tuzikirize yuko Imana iduhaye ubu butumwa ngo tubushyikirize amahanga yose. Yemwe abari kumva ubu butumwa, ntabwo ari inzaduka bwarahanuwe. Umuhanuzi Yesaya yarabuhanuye, Elina Wayiti nawe yarabuhanuye, yuko buzaturuka muri Afurika bukagana muri Aziya aho bwabanjije, bukagana i Burayi aho bwabanjije, bukagana Amerika aho buheruka, gahetura isi yose Yesu akagaruka. Ubutumwa dutwaye yemwe ababwumva, ntabwo ari inzaduka bwarahanuwe. Umuhanuzi Yesaya yarabuhanuye, Elina Wayiti nawe yarabuhanuye, yuko buzaturuka muri Afurika bukagana muri Aziya aho bwabanjije, bukagana i Burayi aho bwabanjije, bukagana Amerika aho buheruka, gahetura isi yose Yesu akagaruka. Abagorozi mwese nimuvuze impundu. Abanyafurika tuzikirize yuko Imana iduhaye ubu butumwa ngo tubushyikirize amahanga yose. Abagorozi mwese nimuvuze impundu. Abanyafurika tuzikirize yuko Imana iduhaye ubu butumwa ngo tubushyikirize amahanga yose. Yemwe abari kumva ubu butumwa, nimushaka Uwiteka bigishoboka, ko nyuma y'ubutumwa bw'amarayika wundi nta yandi mahirwe azahabwa iyi si. Yemwe abari kumva ubu butumwa, nimushaka Uwiteka bigishoboka, ko nyuma y'ubutumwa bw'amarayika wundi nta yandi mahirwe azahabwa iyi si. Abagorozi mwese nimuvuze impundu. Abanyafurika tuzikirize yuko Imana iduhaye ubu butumwa ngo tubushyikirize amahanga yose. Abagorozi mwese nimuvuze impundu. Abanyafurika tuzikirize yuko Imana iduhaye. Tubushyikirize amahanga yose. Abagorozi mwese nimuvuze impundu. Abanyafurika, reka tuzikirize yuko Imana iduhaye ubu butumwa ngo tubushyikirize amahanga yose.